Mu kwezi kwa 12 uyu mwaka hazabamo iminsi mikuru mpuzamahanga ifite ihuriye n'uburenganzira bwa muntu isa n'ikurikirana irimo no witangazo mpuzamahanga ryerekeye uburenganzira bwa muntu uzaba tariki ya 10 ku kwezi. Ni muri urwo rwego komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu yagiranye umufatanye n'izindi nzego zifite aho zihuriye nabwo kugira ngo zirushe kubahiriza uburenganzira bwa muntu. Uyu ni president wa komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu Mukasine Marie Claire. Impamvu rero twahisemo gufatanya nuko ibyo bikorwa byose uko kwizihiza iyo minsi mikuru yose mpuzamahanga nuko byose bishingira ku burenganzira bwa muntu, kandi nanone bikubakira kuri rya tangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu tuziziza ku nshuro ya 72. Murumva rero yuko turi abafatanya bikorwa mu bijyanye no kurengera uburenganzira bwa muntu, kandi noneho iyo minsi ikabiza ikurikirana mu kwezi kwa 12 iminsi ne yose mpuzamahanga ikora kuri ubwo burenganzira. Umuyobozi w'inama y'abafite ubumuga Ndayisaba Emmanuel avuga ko nubwo hari byagezwe ariko hakiri byinshi irimo ingorane kugira ngo uburenganzira bw'abafite ubumuga bwubahirizwe 100%. Ikigaragara nuko hari byinshi irimo bikorwa nk'uko mwabivuze adeko cyari kirimo ingorane aho tonaro hakwiye gushyiramo imbaraga no burenganzira ku burezi kugira ngo umuntu ufite ubumuga abashe kwiga nk'uko abandi batabafite biga, agezweho uburezi bufite ireme, haboneka ibikoresho, haboneka abarimu, haboneke amashuri yujuje ibisabwa kubona ntabwo turabigeraho 100%. Icya kabiri ni ubuvuzi. Ikigaragara nuko hari byakozwe ariko iyo urebye ku bijyanye n'insimburangingo biracyari ikibazo. Mituelle de sante ari nayo ifite abakiriya benshi ku bagenerwabikorwa bacu ntabwo irabasha gutanga izo nsimburangingo mu gihugu cyose. Marie Claire Mukasine, president wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, avuga ko kugenzura uburenganzira bwa muntu kugira ngo bwubahirizwe ari ububasha bahabwa n'itegeko. Uruhare rwacu ni uruhare rukomeye kuko ni uruhare dukura mu nshingano duhabwa n'itegeko byo kugenzura ibibazo ry'uburenganzira bwa muntu mu gihugu n'uburenganzira bw'ibyiciro byihariye. Nk'abafite ubumuga bitubihabwa n'itegeko kubigenzura uko ubwo burenganzira bwubahirizwa, turabigenzura buri mwaka rero tugira icyo tubikoraho. Inzego zifite aho zihuriye n'uburenganzira bwa muntu ndetse n'ubuzima zirimo komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu, inama y'igihugu y'abafite ubumuga, komisiyo y'igihugu ishinzwe kurwanya jenoside, ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC bifatanyirije hamwe kugira ngo bihuze imbaraga mu bikorwa bitandukanye bizaba muri uku kwezi kwa 12 birimo iminsi mikuru mpuzamahanga hamwe n'itangazo ry'icyo uburenganzira bwa muntu rizaba ku itariki ya 10 muri uku kwezi. Insanganyamatsiko yawe iravuga ngo twiyubake dushyira uburenganzira bwa muntu imbere. Berwa Gakuba Prudence, Isango Style.